Ariko mwareka nkubwire, ngiye buriya. Ndakumva. Njye urabona izi nzira na zino nta kintu kiri kuvoma, ariko Nanjye izi niko ndi wenda kubibona. zishobora kutujyana kwa Birameneka. Ariko se kwa Birameneka ko ejo bundi twagiye tukaburayo ikintu, ubu turarya? Se mwana, njye reka nkubwire rero, urumva iyi mihanda ndi kubona iri kuzana utuntu two gutukura, kandi ibintu byengeye byo kugenda imihanda yitukura sinjya mbikunda. Ahubwo se nimba utekereza neza utarikoreye gome, wambwiye igitekerezo dukoresha? Rero ukuntu mbona twakazamutse uyu muhanda, twumva ntabwo twabura nk'umuntu twagira uwo wajagaraye aho ngaho, tukaba twamutekera umutwe, akaba yantiza agatelefone akagira ngo ndi kuvuga, noneho tukakajyana, ntitwaburamo ibiceri twirira imineke na supadiye. None se mwana, hari busheruzi twateka umutwe bakagenda bakawugura? Ese ariko nanone indeta zishobora kudufata tumuciye umutwe bakatabigira sérieux. Ariko dutekereza kabiri, ntabwo ari ukumucaho umuco byo kuwumucaho, ni ukubabeshyabeshya nyine, tukareba uburyo tubona ibiceri wa kintu. Ariko iyi minsi urayibona ute? Niwumva se ahubwo ubu ngubu noneho urusimbi eshatu kwiyaka niyo yari kukurya. Ariko mana, ako kantu uba utayemo ntabwo aba ari sawa. Anareka mbwira, ibintu byo kunkwitagura ntabwo mbikunze. Oya, ariko ntabwo mba nkukubita n'umutima mubi, aba ari ukugira ngo ubanze wumve. Ubundi se umutwe rwawe uratekereza? Reka tubikure mu magambo tubishyire mu bikorwa. Manuka, Mwari manuka. b'imwana. Tugende sha. Ariko mwana, uriya mwana ashobora kuba afite ikintu. Mwana, ruriya rukapuro rurimo ikintu. Kandi shaturutse no mu ngaga. Oya, nabonye rutumbye, tumuhane. Wambwira ngo tugiye gukora iki? Tugiye kugenda umusuhuze, uramujijisha, njye inyuma ye mfunguye akamashini nkuremo boro, man. Mfaru, ibyo ntabwo ari byo. Wowe agakapu twese tugomba kukajyana, kuko kariya ntiwaburamo 10,000. Ahubwo umva igitekerezo, twebwe turagenda, urumva tuhite mugende mushuke uwo mutwaza agakapu, noneho tuhite duhurira pembeni. Eh, turahaziranye handi kuri ya miyenzi. Yego sha. Yes, ako Yego kantu sha. woke Ahubwo wakinnye. twagiye. Niko mwabihusha ko mbona mugenda mutazi aho mujya, ubwo ni amahoro? Reba mwari mungonze, ahubwo nimuve muzana nikomeye. Oya se, wigenda, reka wigende. Urabona amwana se ubundi tubanye nabi. Kujyamo umuntu w'umusani. Njye reka nkubwire. Nimumbwire mwanduma ndihuta mwana ikomeye. Ase mwa, aka gakapu kari keza katurebe. Muze nimba ari keza muri kugira ngo mbufashe. Njye ntabwo nshaka kukakwiba. Eh, aka gakapu kari wowe se man, urakagurisha se? Se man, ko nta nzara numva mfite. Oya man, Ariko nako kano gakapu ntako nari nibye mu rugo, ahubwo reka Ahubwo se tuvuga. Oya, kamubaze, nakuzunga mo imbere ibiceri, harimo man. iki? Harimo utuboro twinshi cyane, nari ngiye no guhaha hariya. Kandi harimo n'amafaranga. Ntabwo yahura. Eh, zana mpekeho ndebe. Oya mwana, we nyine mube muganira, mube muvugana igiciro. Ubundi reka mubwire, reka. Man, kino gikapu man, have man, utakijyana mwana. Kandi tugiye kugira Akosha, wabuze amafaranga wowe. Amafaranga yabuze aho ngaho. Eh, wabuze amafaranga. Wabuze amafaranga wowe. Ndayafite man, na telefone abariho. Amafaranga bariho aba ari Oya, ubwatsi. ahubwo Bwira nyine ndaguhamagaye. mwana. Run. We, baciye umutsi w'ikibuno we, bose kuko baranyobora, ndabwira ngo iki mu rugo barayaje we. Ariko rero ibi ni mu kijyana igihe twazahurira ahantu nanjye ngahita mbaca agasaro. Ufite amafaranga, ikofi irabyimbye muri ku tuntu twikorera. Dufite imari man. Amafaranga se, muri abashoramari muri iki? Oya, dufite igikapu gishyashya cyiza wa kintu. Mvanga igikapu, hari n'utundi tubora buriya turimo, kuko yatubwiye ko. Ese nyine- Yaragiye guhaha. Ese nyine mo imbere ntabyo wabonye nyine ntitwabisizemo? Nyine oya, aca ase nyine uribuka ka gafilimi ako twumvaga? Wamuretse. Harimo ibintu sha, ni agafilimi mwana. Twabututiku nyine wakira. Ahubwo se bimeze bite? Icyo gikapu se kimeze gite? Ni igikapu. Ni igikapu cyiza. Igikapu bacyita "From Dubai and America States of what Mbilizi". Cyategera indege, man. Iki gikapu mwa, iki gikapu ko ndeba gisa nk'icya garafureri? Kareka. Uruganda rwagikoze nirwo rwonyine. Ibikapu Reka, birasa, ibikapu witonde. birasa. Ahubwo se reka turebe n'utundi Igikapura tuntu. ndagikemanga ariko byanga byano. Tuza. Wenda irebere, irebere. Mwereke. Iyi iPhone. Mwereke na ya kariso naguriye mushiki wawe. Aya wowe ibyerekana tubwire usika aka gafone kakandi yaragiye kugura ibintu mwana, buriya byari biri ku mafaranga. Byari biri ku mafaranga. Reka mbanze nanamuhamagare, mbanze mubaze iby'iki gikapu sha. Ubwo uratangiye. Reka nze mbanze mubaze. Hamagara. Ariko se ko numva mwiterera mu mata nk'isazi? Mwaretse nkabanza nkabyikorera. Aka gafone mwana. Mwaretse nkabanza nkabyikorera. Phone sha naguze mu isoko Niwumva sha, iki gikapu ni ndabafata sha, ni mwebwe mwakangabaje ibyaga byano. Ngwino sha, ngwino sha, mwaraturangije sha. Ariko sha nuko guko wigira sha uvuga muri mahanga. Nyine reka ubwire mwana ngeri nawe nawe. Yego sha, yego sha, yego, yego, action, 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 good. Nari se sha nsigaye hagati nk'ururimi.